Umwanzi ni umwe, ni Satani, ari gushaka kungerageza. Rero ibindi nzaba mbibabwira. Mbuze naho nahera mbibabwira. Gusa icyo nababwira ni kimwe, ni uko nyine uru rugamba tugomba kurutsinda nyine uko byagenda kose. Ndabizi nyine umwanzi ni umwe, ni Satani, ari gushaka kungerageza kandi ngomba kumutsinda. So navuze byinshi rero, ibindi nzaba mbibabwira. Ngira ngo n'ubu tuvugana channel zanjye bazibye, channel zanjye bazihakinze zose uko ari enye. Gusa turi kubikurikirana nyine. Bambwiye ko DC Clement ari kumfasha, bambwiye ko ushobora gufata iminsi 5. Ubwo iminsi 5 mushobora kuba mutari kubona hari ikintu na kimwe na uploadinga. Numva ni igihombo gikomeye cyane. Iminsi 5 iba ari myinshi kuri channel eshatu nyine, uba ugomba gushiraho video buri munsi. Numva ni hafi video 15 zose nyine zakomeje kwinjiza amafaranga zigiye guhomba, cyangwa se 20, bitewe nuko nabwo nsohora na kabiri. Izo video ni nyinshi. So rero muri iyo minsi wenda nta nubwo umuntu anabyizeye ko iminsi 5 ishobora gushira, wenda bikagaruka umuntu abaye mfunguye kandi gacano gashyashya. Kuba muri ku nimba ndi busenze nicyo ndi bunakore pe, nimba ndi bushisheho sindi buri ibyo ndi bucisheho, basi mupfe kuri ibyo ngibyo nyine. Wenda ngize Imana murebye muri musharinga akagira uti karara kabaye monetize umunsi wa kabiri, indi minsi ikurikira wenda iba yakwinjiza nayo makeya. Gusa ni ugusenga pe, ni ugusenga mu nsengero nyine. Nta ndi mu bihe bitoroshye, ari abantu ntabwo munyoroheye, ari na shitani. Ubwo mwese nyine muri kunyataka, ariko nyine ndabizi ko ngomba gutsinda nyine tu. So rero ubu mbuze ukuri umwanzi wanjye bundetse pe, bundetse, reke maze ndware na shitani, wowe uzabugaruka nyuma. Ni hatari. Mukore subscribe kuri kano gacano. Ku zindi channel zanjye ho nta kintu muri bwongere kubonaho, keretse nyine byongera gusubira ku murongo, kuko zose uko ari enye zagiye, nta n'imwe igihari. Rero kuri subscribe ahangaha, musharinga wenda abantu babibone, ejo mbashe gushyiraho utundi tuvideo tw'iminsi nk'ingahe. Wenda ngize Imana yabamonetiza mu munsi umwe, indi minsi ikaba igahurira n'iminsi y'ukwezi, ikaba yakwinjiza amafaranga basi.